ijambo ry'umunsi mukure kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'izibi. Soma muri Petero wa mbere igice cya kabiri guhera ku murongo wa kabiri. Kimwe n'impinja zikivuka ugomba kwifuza. Aha bisobanuye kugira inyota, kwifuza cyane amata yo mu mwuka wera kugira ngo ubashe kurirwa ndetse no gukura kugera ku gakiza. Wigeze uba mu cyumba cyuzuyemo abana, impinja zirimo zirarira, bamwe wenda barira bashaka kiriya, abandi n'abaruko. Iyo gatsiko k'impinja rero zo mu mwuka zateraniye hamwe, birumvikana neza yuko nta kibi kiri mu bana b'umwuka. Twese dutangira gutya. Iyo tuvutse bwa mbere mu bwami bw'Imana, tuba tumeze nk'abana bavutse. Ntabwo dukomeye cyane cyangwa se ntabwo tuba twateye imbere neza. Niyo mpamvu rero muri Petero wa mbere igice cya kabiri guhera ku murongo wa kabiri havuga yuko dukwiye kwifuza amata avuye mu mutima y'ijambo kugira ngo tubashe gukura. Arashaka yuko dukura, afite umugambi wo kutugaburira ijambo rye, tukanywa amata y'ijambo ry'Imana, tukarya no kunyama z'ijambo ryayo kugeza dukuze turi abahungu n'abakobwa bakuze mu mwuka. Tangira nonaha kubona intungamubiri zawe mu ijambo rye kandi wishimire ibihembo byo gukurira muri we. Imana iguhe umugisha. Ubutumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwa gahunda n'ibintije Evangelical Ministry International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nimi. Waba utekereza ko uhamagariwe yo gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojia ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojia kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga ku umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo www.bibleinstitute.com cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero: 141 232 635 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo name evangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.